Kocha wari umukino wa mbere wa gishuti ubonye ute abakinnyi bawe? Ngira ngo nta muntu yavuga byinshi kuko tumaze gukina umukino umwe wa gishuti ariko entre twebwe ukinye na equipe iri muri première division iri bien organisée haba difference ariko ibyangombwa twabibonye ni kubaka rero ugenda buhoro buhoro ntabwo wakubaka inzu umunsi umwe ngo yuzure ntabwo byashoboka ariko hari ibintu biri positif bien sûr hagomba kuba hari ibintu biri negatif surtout ku bantu no munsi akaza umwe ejo akaza uwundi ukashira ubashire hamwe mu minsi ibiri ntabwo byashoboka ariko match nk'izi zirafasha umuntu amenye ko iyi equipe ngiye gukinamo hanyuma ikindi usanga benshi baza gukora amateste batakoraga imitozo ugasanga yakoraga ya mitozo individuelle sasa aje usanga ari umukinnyi mwiza ariko sasa ya mitozo ya rusanga agomba gukora aje kwikora muri Rayon Sports aje gukora test ico kibazo negative shaka kuvuga wenda kirimo ubona hakiri ibihanga taruzura neza kumenyerana just that yes no kumenyera equipe akinamo urumva umuntu mushiraha nubwo buri mu equipe ifite pressure ifite abafana agomba kuba muri je sais pas muri batanu muri batandatu urumva ko nawe muri wese c'est pas facile. Hari bamwe muri ba rutazamu bawe twagiye tubona wagiye ugaragaza sinari ko batitwaye neza imbere y'izamu ku ruhande rwawe umwataka nka Pongo wamubonye nije nimo kuvuga ndatengi kuvuga usanga n'umukinyi mwiza ariko yaje atakoraga imitozo kandi abantu bakufitiye nk'imisi 3 bakurebe umubiri ngo umenyere kwanza imitozo uje kwerekana abantu ntabwo bagutegereza hari abandi barimo kuza bashaka kwerekana ibyo bafite urumva nta vitesse afite kandi hari imbere bagomba umuntu yitanga akagira vitesse akakora difference urumva ariko muri make ntabwo ari mu ataka mubi nuko yaje imitozo yo muri quartier ntabwo yashobora mu minsi 3 yine ngo abe umukinyi abantu bose bamubona ko ari umukinyi mwiza. Kocha ku ruhande rwawe hari imwe mu myanya twagiye tubona ikirimo ibibazo nkawe nk'umutoza ni yihe myanya ugiye kuza wowe wayibonye hari na vuga uyivuga hanyuma nje twagiye tubona hari bimwe mu bisubizo wagiye ubona ibihe bivuge hanyuma ntange réponse muri defense muri mediane cyangwa muri attaque nico nshaka kumenya kuko ntabwo navuga ibibazo ikipe ifite ibibazo hari ibintu biri positif n'ibintu biri negative muri mediane nakubwiye nabantu Master na Isaac n'ubwa mbere bakinana Trésor na Master n'ubwa mbere bakinana urumva automatisme ntabwo yaza umunsi umwe automatisme iza muri match amical ubu tugiye gukina match ya kabiri uzabona difference urumva ya gatatu ukina na equipe iri niveau hejuru kuriya ugenda ubona difference nawe ukagenda ubona equipe uza gutangiza cyangwa uza kugumana nayo. Amakuru y'umunya Senegal bita Boubacar yageze yajejo ariko azatangira imitozo n'abandi kwa mbere. Kuvuga bya rutazamu mushya nakubwiye bazaza bari mu nzira barimo kuza turimo gushakisha nakumwe turimo kubaka nimba ubona ko FM adakwiye uzana Hassan nimba Hassan adakwiye uzana Kanaka jusqu'à ce que tubona equipe abanyamahanga bameze neza. Kuri Mission Blaise twabonye yagize akabazo k'imponene karakomeye bimeze bite twari mu ngenge wenda abafana bagira ko yongeye kugira ikibazo k'imvune ntabwo ndagera muri vestiaire mbaze muganga ariko ngira ngo biza avuye mu mvune ariko Isaac yabonye akabazo mu mitozo ariko ntabwo ari cyane ubwo azatangira kuwa mbere Isaac mu defenseur uvuga tubonye umusore wari wambaye nimero 10 bita Kuri Bright ya Penko wamushyizemo asimbuye uhita umuvanamo kuki wamuvanyemo kuki namushizemo kuki wamushyizemo kuki wamuvanamo namushizemo ntabwo ari tactique no so kuvuga ntabwo ashoboye aho namushize napimaga ko ashobora kuhakina normalement akina derrière umwataka ariko narebaga eske yakina hariya ubu no musi nabone ko atashobora ubu match ya kabiri ntabwo mukuyemo nashaka ndebe ahantu ntashobora reka nshireho uhundi match ya kabiri ubwo nzamushira aho agomba gukina hanyuma tumujije nacyo kimwe kuri Ramazani Pascal no nashaka igiye vitesse yo ku ruhande Karim yari yarushe ndareba n'umukinyi mushasha
uriya mupeti naramutoje muri under 17 under 20 ni umuntu akina muri couloir, umuntu akina muri couloir muri defense ntabwo nta kibazo kabisa. hari bamwe mu bakinnyi bari batangiye imyitozo muri ekipe ya Rayon Sports baje mu igeragezwa, bamwe barasezererwa barimo ba Kamoso ndetse na ba Ndacyayisenga, hagiye hasigaramo abandi batandukanye barimo ba Mackenzie, ndetse tunabona hajemo uwo bita Sekamana Maxime yaraje akererewe. Abo bakinnyi mu mugambi wa Rayon Sports nk'umutoza bimeze bite? Umukinnyi wose wo ari we wese ashoboye mu Banyarwanda tuzamushyira muri Rayon Sports, udashoboye tuzamuvanamo, ashaka abe twamusanze muri Rayon Sports. Niyo gahunda. Hanyuma ko wenda turetse wenda nabo barimo gukora amageragezwa nko ku bakinnyi b'Abanyarwanda, isoko ryarafunze, wenda nta bandi uzongeramo wenda bataje gukora amageragezwa, wenda unatubwire no kuri Muhire Kevin, wenda niba ibyo byo bihagaze gute? Ya Kevin ngira ngo mwabaza komite kuko baravuganye, sinzi bavuganye, ntabwo genda ndategereza umukinnyi mu myitozo, nimba ataza ubwo ntabwo ndimo kumubara, genda abahari. Ikibazo cyanye cyajyaga uretse abaza gukora amageragezwa, nta yandi mazina urimo gutekereza wenda y'Abanyarwanda bashobora kuza? barimo nuko bafite za diri zo hanze, arakubwira tegereza mu minsi 2 iminsi 3, ariko hagati aho ntabwo nategereje, ndimo kuprepara abahari. Niyo mpamvu nakubwiye ndimo kuprepara Abanyarwanda bashoboye. Amemta ntabwo wabura kuvuga ngo ebana kanaka naza ubwo nzamufata, nimba ataza ugomba gufata plan B, nimba ataza nico ugomba gushira imbere kuko ntabwo urimo kubona. Hategekimana Boneri yakoze imyitozo muri weekend muri no misi yashize, ariko ntitwamubonye hano. Ikibazo cyo bimeze bite? Yatangiye ubundi, ntabwo nashira umukinnyi atakoze imyitozo hafi 1 week. Kandi wamubonye gukomeza gahunda igiye gukurikiraho ubu ngubu. Bushize wakoresheje deka usezerera bamwe, urakomezanya n'aba ngaba cyangwa ndakuramo abandi? Ndakuramo buri munsi ngomba gukuramo. Urakuramo nk'aba ngaho? Oya, ni sekirya.